Wagwan. Umeze neza kabisa. Meze neza cyane. Nta deni naryo? Reka reka. Numva ngo umugabo udafite ideni ngaba ari nta mugabo umurimo ra. Nawe se wananiwe kwishyura ideni? Uwo niwe mugabo buriya. Oya sha. Urabyemera nk'ukuri? Ndabyemera nk'ukuri ko umugabo wese aho ava akagera, urumva? Njyewe n'abadukurikiye babyumva. Umugabo uri nta deni afite, ubundi umugabo akwiye kugwiza imyenda. Icyo nicyo kiranga umugabo nyawe, bro. Ntabwo twaba tubyumva nabi. Oya. Ahubwo ntekereza ko umuntu udafite ubwoba mu rugendo rw'ubuzima abasha no gufata risk akaka ideni, ariko ntabwo bisobanuye ko ugomba kuba ufite ideni byanze Umugabo bikunze. n'urya utwe akarya n'utw'abandi, ndya utwanjye, njye ndye n'utwawe. Ushobora kuturya ugasoza uri gusangira imvungure n'abandi bari hariya. Ariko ngo umeze neza? Fresh. Hi bro, wagwan. Muntu uri kubaza ngo uri kudukurikira he ikiganiro cyose, inkuru irambuye, wageze kuri Bistyle TV. Aha. Turi kumwe n'umucuranzi wanyu rero kabuhariwe, uyu munsi twamuzanye. We duti rero aho wakaririmbiye uyu munsi ugiye kutubwira ibintu byawe byose ahantu bikura. Yamane ntucikwe rero, abakurikiye mutubaze muri comment, turahari live, mutubwire wagwan. Namubazaniye, ariko ubundi hari abantu batazi ukuntu witwa. Ya, abantu batanzi ni abatari bambona. Yego. Abatari bambona mu mbonye bwa mbere, mfite amazina menshi. Ufite amazina menshi, ukirigitananga. Hari amazina niswe n'ababyeyi. Nayo niyo bashaka. Nkagira n'izina ryanjye bwite niyise maze gukura. Amazina y'ababyeyi nitwa niyo yabishatse Jean Felix. Jean Felix. Hanyuma izina ry'ubuhanzi nkoresha ni Stylo B. Stylo B. Ya. Rero murabwumva ari no kuri iki kinyamakuru. Uyu munsi nge mugiye kubana nawe ni Director Gad. Mwari mwarambwiye ati uzamutuzanire, namuzanye. Wanzanye. Ariko Banansubizayo. Neza neza ngo uracuranga, iyo umuntu agutunguye indirimbo yose aba agutunguje uri ready. Ya, ntabwo biba bigoranye kuba wacuranga indirimbo runaka iyo ufite ubunararibonye n'uburambe wenda buringaniye. Ni ibintu bikuri mu maraso. Ntabwo bigorana rwose. Ariko se iki gitekerezo waje kukigira gute? Ese ni gute waje kwicara ugatekereza ukavuga ngo njyewe ubwanjye nakwiyumvamo impano ya gitari? Ni ibintu byakujemo, wenda wabyirutse ubu usanga bacuranga gitari? Hari abantu bavuga ati ariko wenda gitari sinayiga ngo nyimenye, ariko wowe ubwawe ushobora kuvuga ati wenda gitari iroroshye, ngo n'abadukurikiye bamenye ko gitari ari injyana nziza buri muntu wese yacuranga, yabasha gucuranga akamenya. Ese nk'ubu nanjye nakwiga gitari nkayimenya? Ya, ubundi ikintu cyo kwiga gitari, wenda reka mpere ku cyo wambajije ngo nabikuye hehe. Bikuye he se? Ni ibintu byakujemo, warabyize cyangwa wowe ubwawe? Papa nawe yarayicurangaga. Nk'umukirigitana. N'ubu ngubu arayicuranga gake gake, usibye ko imyaka iri kugenda nyine atabibonera umwanya cyane. Ariko ku bijyanye no kwiga gitari birashoboka cyane. Birashoboka kuyiga ukayimenya, ariko habaho icyo bita gusumbana, kurutana kw'abantu bakora ibintu. Bakora ibintu. Ushobora kwiga gitari ariko udafite impano yayo, ukayimenya, ukanayicuranga, ukanayigisha, ariko ntabwo uhwana n'umuntu ufite impano yabyo. Yabyo. Iyo umuntu afite impano yabyo, hari n'ibyo agenda yivumburira bidasabye ko mwarimu amwerekera. Ya, rero birashoboka kuyiga nubwo tutajya ku murongo umwe twese. Ya. Nanjye uzanyigisha? Uzabimbwira neza. Ubu rero ugiye kudukubitiramo akaverse kugira ngo abadukurikiye bakomeze kugenda baryoherwa batabawaringa. Ugiye kudukubitiramo akaverse. Ese koko turebe ngo inanga ikuri mu maraso? Yego. Nanjye nubwo ntazi kuririmba, ariko nshobora kugerageza. Ushobora kugerageza. Gutungura kugira ngo barebe ati se umuntu uramutungura indirimbo yose akaba yayicuranga. Okay, I'm ready. Gusa munyangane ku ijwi ryanjye ritari ryiza, ariko ndagira ngo tujyane neza muri uyu mujyo. Ya, twagiye. Indirimbo ushaka yivuge, hanyuma tugende. Ngiye kuririmba indirimbo ya Mbonyi. Yitwa ngo iki? Oya, abantu mwamwe muba muzi gucuranga, iyo turirimbye muracuranga. Yego. Okay, sawa. Tukwibutsa ko ahantu heza wakwigira gitari watubwira tukakurangira rwose, ntabwo ari danger. Benshi bari bazi ko nyiri wa wundi, abandi bari bazi ko nyikora ibya kera. Reka mbabwire narahindutse, yampinduye izina, amirindi rishya. Benshi bari bazi ko nyiri wa wundi, abandi bari bazi ko nyikora ibya kera. Reka mbabwire narahindutse, nampinduye izina, amirindi rishya. Reka mbabwire narahindutse, mpinduye izina, amirindi rishya. Yankuyeho urubanza, oye ndaririmba, kuko nzi yuko yambabariye, Yarambohoye ndaririmba, kuko nzi yuko yambabariye. Zandiko z'indenga zari nyinshi, Babuloni yose yamenye izina ryanjye. Yava abantu rero mudukurikiye mutubwire niba bigwamo, njye numva bigwamo neza fresh. Reka nze nkuteze abantu. Ntacyo wanshinza kuko sindi umuhanzi, sindi n'umuririmbyi, ndi umunyamakuru. Ahubwo batubwire niba natagerageje. Ubwo ukora amakuru uririmba, ukora amakuru mu ndirimbo? Oya, nkora amakuru hano kuri TV Nairobi. Ubwo rero nkunda kugira abaririmbyi batandukanye, ariko njye sindi umuhanzi. Nturi umuhanzi gusa, wari wamanje kunyemeza ngo tugendane tugendane papa, ngo urimo neza, ariko ewana reka nkubwire ngo bizaza. Bizagenda biza. Nubwo ari weho wantumiye mu kiganiro, ariko wihangane bizaza. Cyiza ni uko mwebwe baroromodo bacu mutubwira muti mukomereze aho ngaho. Natwe turavuga duti pole sana. Ya, gusa comment zacu izo bari buduhe ziragenda zitubwira byinshi, no ku byo tutari twiyiziho turagenda tubimenya. Yes. Kabisa. Bakoresha yandi comment, niba yakuryoheye yereke buri muntu wese inshuti yawe, kandi utubwira ati mukomereze aho kabisa. Ako kutababwira subscribe wa? Okay, kora subscribe turazishaka. Ubundi uriya niwo musanzu woroshye kurusha ibindi bintu bibaho, ni igikorwa kitarenze isegonda rimwe, ukaba wamaze kubikora, ukaba wamaze kubaka umuryango mugari w'abantu, sosiyete nini ikaba yungukiye kuri wowe. Rero ibyo ni ibintu ugomba gukora byanze bikunze, ukanahereza share abandi nabo bakabikora, kugira ngo twubake wa muryango mugari w'ahangaha kuri Style B. Tugeze ku musozo w'ikiganiro rero, bakunzi bacu. Mbaza umutomerwa, ese niki wabwira abakunzi ba Style B? Wabamenyesha iki? Bafitiye iki? Bitege iki? Bakwitegeho iki muri uyu mwaka? Ntibamwange. Bamukunde. Bakomeze bamukunde, kuko ibyo abategurira baramutse batari kumwe nawe. Nawe yaceceka, ntabyo yavuga, nta n'aho yabikura. Ariko kuba bikitwa cyangwa se ari ibya nyabyo ko mukidukunda, ewana natwe tugiye gukoresha imbaraga zishoboka kugira ngo tubereke ko urukundo rwanyu turubona cyane. Yamana yarabasaba umusanzu wanyu rero: kora subscribe, fungura inzogera kugira ngo ibindi bice by'ubutaha bitazagucika. Ya, murakoze cyane.